mitakurunguza usirudie tena kwa mtu huyu. Wewe shetani utarungula sasa hivi. Shetani tunaiwa vile mimi nafanyaga wewe shetani. Turudi hapa tu. Tuliamwa na Yesu. Tuliamwa ni Imana. Njye twiringiye Imana Fabien. Mamishe yashize banyibye moto. Nza kubyira muganga ko banyibye moto. Sasta arambira ngo sasta z'ijoro ngira bingezeho. Moto yanjye nkaba narayibonye ni nayo najeho. Mureke nge no kuyatsa mwumve ni nzima bose. Twashobora kuvugana ari igiswahili ndacyumva, ari igifaransa ndacyumva, ari iringara ndaryumva, ari icyongereza ndaryumva. Komeza kubashimira abamaze gukora subscribe, share, comment. Nkuko mubizi tubageza inkuru zitandukanye zo hirya no hino. Uyu munsi twafitiye inkuru idasanzwe y'umuganga gakondo uvura indwara zitandukanye, uvura indwara zose. Tukaba twaravuganye nawe araturangira, ariko akaba ataratubwiye location neza. Tukaba turi mu gace neza turangiyemo, ariko ndi kubona twarangisha ku buryo tugera kuri uwo muganga neza ahakorera. Yandi kubona umuntu imbere yanjye, reka murangishe. Shetani. Kimbia, acha mtoto mwanaume. Unamfuata kunini wewe shetani? Wewe mimi nakurunguza wewe. Wewe shetani mimi nitakurunguza usirudie tena kwa mtu huyu. Wewe shetani utarungula sasa hivi. Shetani tunaiwa vile mimi nafanyaga wewe shetani. Shetani wewe toka ndani ya huyu. Jina la Yesu. Turagie wewe utarudia kamata asigaye umwe bado habayaisha na habari bagenda na numusigaye baragiye na numwe bose baragiye barakuretse baragiye dukoresha na Bibiliya mereza Bibiliya aho ngaho zana vuba. Wewe shetani ukarudia hapa tu. Tuliamwa na Yesu, tuliamwa ni Imana. Haguruka wicare. Fasha. Icara aho ngaho. Wabonye buriya byari byaramufashe byaramurenze, byari 12, ariko byose ndabitwitse bimuvuyemo. Uyu muriro n'ubashije kubitwika byose urabizi ikizimu shetani yangana n'ikintu cyitwa umuriro. Uko numvaga ijwi yavugaga mbere sibyara ari kuvuga kandi nureba buriya byose bimushizemo. Mbere ngitangira byari byitangiye kwanga, ariko mu gihe mbabonye ubushobozi bwanjye bigenda bigiyemo kimwe none yara hasigaye kimwe kinini gikomeye, none nacyo kimuvuyemo wenyine abyivugiye ko kimuvuyemo. Ararushye buriya no kubera yuko biramurekuye kandi byari ari byo bimufite mu imbaraga. Ubu yabasha kuvuga umuriro. Ubu yabasha kuvuga nta kibazo. Urumva noneho umeze ute bitandukanye no hariya gatoya? Ndumva ngubu nta kibazo mfite. Mbere se wumvaga umeze ute mu busanzwe? Mbere nabaga nicaye ariko simenye ngo ndi heto. Ukajya uhora mvura ahantu utazi. Ubu uri kumva uri kubona ahantu turi ubu ngubu. Mwese ndi kubabona. Ngubu nta kibazo. Ndikumva nta kibazo kabisa. Umeze neza. Wumvise rero ukuntu umwana yaje ameze ntabwo ariko akimeze. Ubu ngubu ngewe iyo ndi kuvura iyo ndi kuvura ntabwo ngewe n'ubu ngubu muha igihe agomba kuzishyurira. Muri kumva hari buriya ahangaha. Wumvise mukobwa? Wumvise musaza wawe yarameze nabi cyane, byari byaramugize ukuntu yarameze, byose bimuvuyemo. Uzaza ahangaha rero kugira ngo ababyeyi bishime
ugomba kureba akayoga k'ababyeyi ukagashyira aho ngaho mu minsi uzabona bitagarutse ubu ngubu nabitsiritse uzaza kunshimira nose ubu mumuhaye ka gapira yakemera noneho kukambara arabanza aruhuke umubiri we ntabwo wari wakomeye iyo mwamuhaga imyenda none ntabwo yayambaraga yari yabijugunya n'ikabutura yashakaga gukuramo niyo mpamvu tubona yabaye gutya aratambuka mfite ahantu nk'aba ngaba barushye bicara bakabanza bakicara niyo nzoga nkwereka uko tubikora mbere yo kujya kwicara tunariyo mfite nzagaruka kubashimira ndi kubona uko bimeze urakoze shyira hariya arambura hariya rangiza umuhango ku mwana yazanye ngaho bikore mwabonye buriya rero ariya mafaranga iriya nzoga ni inzoga y'ababyeyi baba bamaye uburenganzira bwo kugira ngo gira naho nibwo ntabwo nca amafaranga buriya azagaruka kugira gute kunshimira niko bimeze uriya muhango wo kubakozaho amafaranga bazanye ku kayoga k'abakuru se biba bishatse gusobanura yuko byerekana yuko ababyeyi babyishimiye azana 5 azana 2 azana ayafite yose ntabwo mvuga igiciro agaruka kunshimira nyuma oya abazaza kunshimira nyuma yewe n'imirimo wamukoreye n'ihinduka ryo mu mubiri w'umuntu we cyangwa nawe ibyo wamuvuye aza gushimira nyuma bihwanye n'uburyo ki bya bintu yabyakira yego weho haguruka turebe yuko ufite imbaraga nureba yaje atameze gutya none dore afite imbaraga ari kubasha na kuvuga namwe muri kubyiyumvira tambuka ugende wicare hariya wicare aho ngaho ku karago ubanze utuze ndibuze kukubwira amasaha uza kugendera umva mukobwa musaza wawe ubu ngubu gahunda zirarangiye abaye muzima nta bindi byongera kubigira nta bindi buriya arakize cyangwa ube wicaye aho ngaho cyangwa agenda wicare hanze ngiye kwakira abandi hariho n'abandi baje hariho abandi nyaki mbakira murakoze cyane no kuza kunsura murakoze cyane murakoze cyane abo twageze ni amahoro karibu katurebe bikurikiraho mwicare hariya karibu mwicare karibu babyeyi karibu habari muganga mzuri yule mtu wa Bukavu munanifuata simunaelewa Kiswahili muzi Kiswahili mimi naweza simuongea naye Kiswahili sana watoto wangu wote walipona ndio maana kukuja hapa na huyu bibi yangu kusudi utuone na tuko wazima lakini watoto sikukuya nao juu ya bato sasa asante sana unafaa mzuri sasa aravuze uyu muntu mureba imiti yanjye irakora pe n'umuntu uri Bukavu n'umuntu uri Kinshasa n'umuntu uri Goma dore nk'uyu nguyu avuye hehe i Bukavu azanye n'umudamu we nabavuye tutari hamwe nibwo bwa mbere baje kunshimira bohereje amafoto bohereza n'amazina bavurira kwa ayo mafoto y'amazina ku foto n'amazina yabo none baje kunshimira yuko abana babo bakize dore ngabo muri kubareba baturutse bishimye cyane baturutse Bukavu baje kunshimira ngo abana ni bazima mwigire hino n'itungo ishimwe murakoze cyane muganga ariko ikindi kintu narengeneye nilikuwa mimi naomba dawa ya kutia kunyumba kusudi wale watu wasirudie kwangu tena ambo merci damu utaipata
mbo merci nureba buriya ngewe ntabwo nca amafaranga iyo navuye umuntu azana ishimwe yakunshimira dore nk'uyu muntu uturutse i Bukavu aje kunshimira ku gikorwa namukoreye dore ndebera umwana wanjye ndebera kano kayoga azaniye ababyeyi ugashyira hariya ukamukozeho kishimwe aje kunshimira dore azanye n'akabuga nziza cyane y'ababyeyi. None se abana babo bari barwaye iki bavuye gute byagenze gute kugira ngo bakubone inzira byaciyemo zose? Inzira zaciyemo zose hariho undi muntu w'umuvandimwe w'i Bukavu iwe yaraje azana ayoboje ndamuvura maze kumuvura abarakize akize rero ageze i Bukavu arandanga mbese iyo umuntu yakoze neza agenda abandi bamuranga nk'ubu ngubu iyo mvuye umuntu nkaba muvuye agakira iyo ageze ahantu agenda avuga ngo muzajye kwa muganga kanaka muzajye kwa muganga kanaka ni umuvuzi yaramvuriye none ubu ngaba nishimwe baje kuvura murakoze cyane ndabashimye. Igisigaye ndabashakira umuti murajyana hahandi ku mazu yanyu kugira ngo ibyo bintu bitazongera kugira gute gufata abana banyu. Merci papa. Asante sana. Saa mnafaa mzuri, mtaenda nje munichunge kidogo kisha niachane na haba bageni nitabatafutia dawa yenyewe mtabeba. Na wazee hivi wazee nitabaomba nibaulize kama wanafurahi sana nao niwaambie kama mulibaletea nani kuku. Si mnasikia kuku vile kuna nini? Sawa muikale nje muda kidogo nitabatafutia dawa yenyewe mtabeba. Nani mwenye iko nje? Ongoya. Karibu. Ongoya kwanza. Pardon. Nani mwenye iko nje? Hakuna mtoto iko nje nipelekee aka kanani nje. Kuya hapa. Karibu ikara pale. Cyinjira nabandi. Ndabona gifite. Oya mfita ngira abantu benshi ariko abonye hanze batonze umurongo. Nani Petit? Ambia ule Petit mwenyewe narudia nyuma azashikire kano kantu. Nazashikire kano kantu akazirika hariya katagenda cyangwa naho kagenda kagaruka. Buri akagucitse wakagaruka. Karibu icara ndake usanga hano rero ukuntu mvura icara ngaho ukuntu mvura usanga hano abantu batonze umurongo haba n'igihe ngeze abantu 50 bose bamwe bakagenda tabavuye benshi cyane dore nk'uyu nguyu muri kureba wicaye ahangaha uyu nguyu n'umusore nawe ni igitangaza nakoze ni igitangaza nakoze nawe ajanywe n'iki nishimo ubu ngubu uri kwakira abantu baje kugushimira abakuvura uwo nari ndi kuvura nuri yumwe abandi bose ndi kwakira nabishima bose twabonye hanze nabo nabashe kugushimira nabaje kunshimira bikagenda neza dore nk'uyu muhungu muri kureba ahangaha nawe yabibwira akababwira icyo namukoreye. Waravuga ikinyarwanda. Ngiye nitwiringiye Imana Fabien mu minsi yashize banyibye moto nza kubyira muganga ko banyibye moto saa sita arambwira ngo saa sita z'ijoro ngira bingezeho iri n'itangazo natanze kuri radiyo narayibuze ariko aho maze kwibonera niho najeho narinje no gushima kubera ibyiza yankoreye moto yanjye nkaba narayibonye ni nayo najeho mureke njye no kuyatsa mwumve ni nzima rwose.
agashimo ababyeyi banjye niko nkora rero ngewe iyo ngukoreye ibintu nk'ubu ngubu bakaba bakwibye ikintu nguha umuti icyo kintu kikagaruka mu minsi itarenze 2 akaba arakibonye moto yaje hano ari kurira ndamubwira ngo genda mu minsi 2 moto yawe urabuyibonye none moto ngiye paritse hanze yaje kuyinyereka yaje no kunshimira murareba ukuntu yaje kunshimira bose bari ukuntu bari kuza bashima mwana wanjye shyira kari agashimo hariya ndibuze kukereka ababyeyi yuko ibyo bari gukora uko ndi kugendana nabo. None se uko byagenze moto ujya kuyibona Uwiringiyimana Fabien ku mutima byakirana Mwana wanjye nuko nakwigishije nuko uzajya ukora nk'uko nkora ndashaje ariko ujya ukora neza vuba. Fabien twakwibariza ujye kubona iyo moto yawe byagenze gute moto wasanze iparitse iwawe barayikuzaniye byakugendekeye bite kugira moto yawe kugereho? Yewe nageze hano ndi gutaka ko nibwe moto muganga arambwira ati wayibwe gute arambwira ati ngiye moto bayikuye mu nzu arambwira ati weweho genda saa 6 z'ijoro irabikugezeho nitakugeraho uzagaruke hano mbwire none moto nayibonye nari nje gushima. Uwo muntu wayiguhaye wayizanye yaje akubwira ngo iki byagenze gute? Yaje ambwira ko yari yanyibye tugerana hano muganga muhimbabazi ariko hari umuti yari yamaye ngomba kugenda nitwaje yarambwiye ati mbese ngamukorera iki nanjye muhimbabazi naramubabariye naramubabariye ubwo turagenda nari ngarutse nje gushimira muganga. Turumva ko ibintu bya muganga bigira akamaro tukaba twiboneye bihamye ko abantu baza kumushimira bitwaje n'ibyo babuze n'abarwayi bakaza barakize n'abarwaje bakabaha imiti tukaba twizeye ko uyu muganga yagaragaza umusaruro muze aka kazi cyangwa iyi migenzo ku rwawe ruhande hari abakunda kubyita ngo ni ubupfumu ni imyuka mibi wowe abo bantu wabasubiza iki? Abo bantu iyo baje kwivuza ntabwo bino mbabwira ko ngewe atari ubupfumu yuko ndi umuganga kandi nkaba ntabwo nica iyo umuntu akoze ikibi araza akagisabira imbabazi nkamwihorera akagenda ariko kuvuga ngo ndahana ngo ndica ntabwo nica bazi yuko bose nicyo gituma ubona ishimwe ziri kuza bazi yuko ngewe imiti yanjye atari y'ubupfumu atari ya guterekera ni ibintu byo kuvura. aka kagana k'abantu baba bazanye ariko igihe mugasanze ntago twakabasigisha yuko nawe wakoze ageze ahantu nkaha agenda asoma. None se twabonye ufite Bibiliya situza ahantu bino bintu bihurira na Bibiliya wasobanura abantu badukurikiye? Nureba ino Bibiliya nicyo gituma mbabwira yuko ibintu byanjye atari ibyo guterekera cyangwa iby'ubupfumu muri kumva neza. Iyo ndi gutanga umuti kugira ngo umuti ukore neza ndawusengera. Iyo udasengeye umuti rero uri kuvura ntabwo umuti ukora neza. Ndawusengera namara kuwusengera ngafata muri Bibiliya ngasoma isengesho ryanjye riba ririmo ahasigaye umuti ukagenda ugakora neza. Ubwo se nyuma yaho iyo umaze gukoresha Bibiliya sibyo umaze gukoresha Bibiliya cyangwa kuba tweretse ikimenyetso cyabera nikitwereka ko bino bintu atari imyuka mibi ntabwo ari imyuka mibi kubera yuko nkoresha na Bibiliya. None se muze noneho twaba abadukurikiye hanze y'uko dukurikiranye n'abantu benshi kugeza aka kanya mbese bagukeneye cyangwa bakeneye kuvugana namwe babakurikira gute amazina yanyu kugira babashe kubamenya? Kugira ngo babashe kumenya izina ryanjye banyita Gasamuguna. Icyo bisobanura iryo zina rituruka ku gisekuru cya kera ni izina riteruka ku gisekuru cya kera kandi igisekuru cyanjye cya kera kikaba cyaraturukaga hehe hakurya muri Kongo. Niho
haturutse rino zina niho ryaturutse. Ndi hano mu Rwanda ariko ni izina ryaturutse he basogokuru banjye. mwe nawe ugenda umuryitwa uko mukurikirana. Uko tukurikirana niko nk'ubu ngubu nshobora kwitwa kanaka. Ni izina rya sogokuru wanjye naryo bakarishyiraho. Sasa na kugira ngo bamenye banshakira ku nimero za telefone. Izi nimero za telefone ndazifite. Kandi ikindi nakongeraho bashatse kushaka ari Kinshasa, ari Bukavu, ari Goma, ari Nairobi, ari mbese mu gihugu mu mahanga hose banshakira ku iyi nomero. Iyi nomero ngiyi mwayisoma akaba ariyo mwatanga bakajya banshakira ku iyo nimero. Ndabona hariho nimero. Kandi ikindi nakongeraho ari Kinshasa atabasha kuza yakohereza ifoto n'amazina yari Kinshasa akayohereza ku iyi nomero. Nkaba namufasha ndi hano mu Rwanda ari Kinshasa. Cyangwa ari muri Amerika yanshakira ku iyi nomero tukavugana akaba yakohereza ifoto ye n'amazina ye nkaba namufasha ndi hano nawe ari iyo ngiyo. Yuko bano babyeyi nkorana nabo mwumvise ababyeyi nkorana nabo mwumvishe ngomba kubahamagara njyewe ndi hano bakaba bangira aho ngaho Kinshasa cyangwa bakaba bangira muri Amerika cyangwa mu mahanga hose. Kasa wakoze cyane kuba duhaye karibu iwawe tukaba twabashije kureba ibikorwa bya ukora umunsi ku wundi ubufasha uhereza abantu. Tukaba twishimiye kuba watwakiriye Kasa, tukaba twabonye uko ukora ubuvuzi bwawe, tukabona ko bagushimira, twabonye ko ibintu ukora ari ukuri koko. Ubutaha tuzagaruka natwe tuje kureba mbese bigeze he, bimeze bite, tugaruke kubasura ntabwo kiba kituzanye gusa ari ukuza kumenya ngo mukora mute. Nta kibazo murakoze. Murakoze cyane. Hari ntabwo mwagera ahantu h'umuvuzi nkanjye umusaza muri abana banjye mungana n'abana banjye ngo muhave mudasomye ku kano kantu na kantu umuntu wese waje n'iyi nzu agomba kugafata akasomaho kugira ngo ababyeyi ugenda amahoro mu nzira, ababyeyi ugendane nabo n'ababyeyi ugendane nabo mu nzira. Ugomba gushyira ku munwa ukasomaho ababyeyi bagasigara bishimye. Saa tuzagaruka kubasura ubutaha. Nawe se naho wakoze kuza kushima. Urakoze cyane tuzagaruka. Na moto iri hariya ngira ngo mwayibonye. Nawe ugomba gusomaho gakeya. Nawe uva mu nzu adafashe kwa kakanuza kababyeyi.